Banyarwanda, Banyarwanda kazinde baramukije mbifuriza amahoro y'Imana mukomere aho muri hose ku isi kandi Imana itunganye ibyo murimo byose ibitunganye nk'uko mubyifuza kwa nubwo wenda hari igihe hari igihe byanga hari igihe Imana wenda iyo yananiwe simbizi ariko nagira ngo mbifurize kugira ngo bitungane ariko iyo umuntu akoze uko ashoboye kose kugira ngo ibintu abisanishe n'Imana biremera ariko iyo uvuze uti ntago bishoboka ndiraniriwe reka mbireke ari igihe byanga rya ni ubwonko n'impamvu ugiye mvuga ko Imana ari umuntu ku giti cye umuntu ni gukorana n'Imana ukacyumva niba wumva wihebye ukavuga uti ndi impunzi muri Congo ukavuga uti ngiye ngomba ati navukiye kuba impunzi uzapfura iyo ariko niba uvuze uti ngewe ntabwo navukiye kuba impunzi ntabwo navukiye kuba no mucakara sinavukiye kuba ingaruzwa mu heto ya FPR ubivamo kandi nta kibazo ugira nika sirivi mukanyiko ndabashuje cyane watumenyeranye yambi mukomere cyane muri commentaire ndababona rwose maze kumenya no kumenyera abandi namwe abaje bwa mbere ndabashuje cyane kandi like mukande subscribe mwandikishe kuri chaine kugira ngo ibintu bijye biza bitabatindiye mukayiru kazogera kahara kazogera kariho ukanda ukikaruma ubundi ukajya biza bikajya bikugeraho igihe cyose ukeneye ubwo rero ndavuga nti reka nkomerezeho nari yintangiriye mvuga nti iyo ushaka kwivana mu bintu urabishobora kandi ntugire icyuba kubera ko ukorana n'Imana yawe neza ariko niba uvuze uti ngewe rwose ibi bintu navukiye ku ruhana navukiye gukena navukiye rwose iki gihugu cy'u Rwanda nuko kimeze nta kundi iyo nta kundi rero nuyikura mu mutwe wawe ubuzima bwawe buzahinduka ngo nta kundi byagenda ikintu kidafite uko cyagenda wenda ni ngewe cyo mvuga ni nko kuzura mama kugira gute n'imisozi umuntu ashobora kuyihinga hari akayiringa neza akayigira mu bishanga nta kundi hari ibintu bitari nta kundi ibintu tutakontorora navuga nk'igihe imvura iri bugwire nta kundi iri bugwe gihe shakiye ni ikirere ntabwo twashobora kuyikontorora igihe ikirunga kizarukira ni nta kundi ariko nabwo dushobora kubimenya igihe kizarukira kuko abantu bariga ariko kugihagarika ntabwo nzi ko byashoboka ni ibintu Imana yikorera ku giti cyacu nta kundi byagenda ibintu tutakontorora mu buzima ariko ibyo twakontorora mu buzima birashoboka iyo nta kundi byagenda rero ugomba kuyikuraho njye nganira n'abana bakavuga ngo njye nshaka kuza iburayi ndabwira nti se wumva ubikurimo ati ndabishaka nese ukora iki kugira ngo ugereyo kushango nabigenza kushango nta kundi abandi se ko bagerayo ngushanga buriya ngo bavukanye amahirwe nyine igihugu cy'u Rwanda dushobora kukibohoza tukagikora mu menyo ya rubamba tukagikora mu menyo y'abantara Inkotanyi ndababwiza ukuri ko birashoboka iyo nta kundi byagenda muyivane mu mutwe yanyu muyikure mu mitwe yanyu ibyo kuvuga ngo perezida ngo arahari ngo ntahari ngo iki tugahura muri abantu bashwanye bagize gute ngo nta kundi byagenda ngo nimubereke ngo bazungu bazabidukorere birashoboka ko abanyarwanda bashobora kumenya niba perezida waba hari cyangwa adahari mu gihe gito cyane kandi iyo mukurikiza ibintu damagiye babwiye ibintu karasiri yababwiye ibintu abantu bagiye babwira aba bagiye bafunga bose bicwa bagira gute ibintu bikindi yababwiye iyo mubikurikiza ntabwo mwamugeza aho ngaho kuvuga ngo nta kundi byagenda kandi nta kirarenga abanyarwandakazi nta kirarenga ibintu biracyashoboka nta kirarenga ngiye nta kirarenga niyo nkura cyane kurusha kuvuga ngo nta kundi byagenda
ibintu birashoboka njye kuvuga ngo ntakira kugeza buri ikintu kire njye ibintu birengwa umuntu ushize umwuka burundu cyangwa se urwaye hari igihe urwara indwara ishobora gutuma wewe rutewe bacha kwiruka ibyo ni rwose ntako ryagenda uricara hasi ariko hari ibintu ushobora gukoresha umutwe njye mbona abantu bibimuga rwose biceye mu tugare bagize gute hano bagira aba badafite amaguru ariko bagakoresha umutwe akaba umuyobozi ukomeye cyane w'ibintu hari umuntu hari abantu hari uwo njye mbona hano rwose babandi bamugaye ikintu sizi ukuntu yagenze aramugara amaguru nta amaguru afite ariko ni umuvugizi w'ishyaka hano ibintu biba bishoboka wenda muri Afurika ibintu yabwaga ari ubukene abantu b'ibimuga ibintu bitabwaho ariko birashoboka ngo mushake uburyo n'ibimuga bikora bikoresha imitwe yayo kubera ko umutwe ntacyo uba warabaye ibintu birashoboka kubera ko FPR ntishaka ko abakire ntishaka ibyo bimuga ntishaka abo bana bamugaye abo bana babatindi abo bana bagize gute mushaka mukore ko mushoboye kose ibyo bintu bishoboke dushyira hamwe ijya kuvuga ngo FPR ngo yafashe igihugu iyi ndirimbo se norohijemo karasira tebereka tuyumve nayo kanyiture umuntu nkunze kwiyitura cyane witwa fiance wanjye wo kuri Facebook gahamanyi Simon Pierre ndayimutuye cyane kuvuga ngo no ngo Inkotanyi ngo nimuzihorere ngo ntakigenda ngo nta kuri byagenda Inkotanyi no byagenda byashoboka ntakorwa iki rero tujye dushaka tujye tuvuga ibintu dushake n'imiti ngende ibyo mvuga kuko iyi ndwara uyimenye kugira ngo umuntu akire umuvure ruko ushaka umuti muganga rero abaganga ni tubabereyeho tuba abaganga rero bibazo by'u Rwanda buri wese abe muganga ayihereho yivura reka tugiye gukora ubu ngubu guhera ubu ngubu uri muganga uba ubwawe ubanze muganga ukuri bigenze badagashaka indwara umuntu arwaye kira tukiri veterineri byatugoraga cyane buriya kuvura inka itavuga byo biragoye nyiriyo niyo nyirinka niwe uza ahagusobanurira ngo yaraye ngo yabiranga igira gute si yaraye yabira kubera iki noneho veterineri ahari ngorera cyane nuko wowe ujya kwishakira icyo inka irwaye inka itavuga ukajya kwishakira ugakora za examen nyinshi cyane zinyuranye kugira ngo akabije ujya kubirangiza inka yarapfuye ariko umuntu we aravuga arivugira ati naraye ndibwa naha naha atari wa mukecuru ngo icyo cyamfatiye aha ngo kirazamuka mwana wanjye ngo kizamuke mu birenge ngo kiraza ngo kinguguna ngo kizamuka mu rutugongo ngo kirangutura ngo kirazamuka ngo kigira mu mutwe atari wa mukecuru umuntu usanzwe urwaye aravuga ati naribwaga iryinyo naribwaga amaguru ati umuntu handiye nagize gushyira gutya ubwo rero umuntu wese w'umunyarwanda guhera ubu ngubu abe muganga we ku giti cye abanze asuzume ubwe indwara afite niba ari y'ubwoba uzashaka wenda muganga wundi usanzwe akuvure cyangwa se nawe uyivure birashoboka ko umuntu yivura ku giti cye urumva buri wese we muganga we niturangize buri wese we muganga wundi njyewe ndababwiza ukuri ko nivuye narivuye nigeze burayi mu Bubiligi kuriho niwaje kuba umusosiyali yanyuheje kwa musikoroge ngerayo ngezeyo ndarira amarira aramfata muganga arandeba ndira aranyiborera rwose arambwira ati rira nta kibazo maze kurira amhindirandefu ngendavuga nsubirayo ngeze yarambwira ngo ndongeye ndarira arambwira ngo nta mafoto ngo ya famiye ifite ndayafite ndongeye ndarira arambwira ngo ntahe sinasubiyeyo siyavuye ari kumvura ibiki umuntu naravuga se uyu muntu ubundi aramvura aranzi arambura ibyo kumubwira ibyanjye ibyambayeho yabibwirwa ni iki kugira ngo ajye kumvura we yicaye hariya aravuga ibintu yize mu kirere rya teori ibyo kuvuga ngo kubanga umuntu ngo wapfushije abantu ngo umuvura gutya no azi uburyo bapfushijemo se
azuburyo se na byagenze azu ibyambayeho byose ku mubiri wanjye arabizi ku buryo yabwa ngagiye kumbaza nibyo nibiki hari ngo ntamubwirega nge ntamubwire kubera nyine n'umuco wacu w'Abanyafurika niki byose hari ngo ntashobora kutujya kumubwira ubwo rero yaragize ya naragize naza gusubirayo ndavuga nti ngiye kwivura kabisa pero ubwo ewa ngwana n'umutima wanjye ngwana n'ubwonko bwanjye ngwana na roho yanjye ngwana na n'umutagatifu wanjye ngwana n'abakurambere ngwana n'abatata na mama ndabatabaza ndabaza si yose ndakomeza ndarwaza ndiyeranja ndangije ngeza aho ndavuga nti ubwo myaka yari iciyeho ngeza mu 2019 ndavuga nti ngiye kwandika ibi bintu ndabyandika n'umuti ukomeye cyane n'umuti abana nashaka kubwira nabonaga batashaka kunyumva abona shaka kuvuga abona bwiraga abamwe bakanyumva rwose ndabashimira cyane wote kadari benshi abandi we nakwizera mvuga ni wenda mana yisi n'ijuru ya muntu yamfashije koko nkabona wapi nkabona nti bashaka kunyumva akabona nabo nifuje nti uriya muntu yambaye koko akambaza makuru yage nibura akambaza uburyo twahunze nibura nkamusobanurira inzira yo guhunga gusa byonyine gusa nkabikira reka da nkabona ntambaza ukabura aho uhera nk'umubwire ukikara mukikomereza ubwo rero reka dukomeze umuntu abe muganga wo kugitiki wishakamo indwara urwaye ntabwo ari ibintu byoroshye ndabyumva burya kwishakamo indwara urwaye hari igihe bishobora kuranirana hari igihe byakwanga wishakamo indwara urwaye sibyo numara kuyibona uza uzivura nutayibona wenda ugitekereza byose umunyarwanda wambwira ko atarwaye umunyarwanda wari ufite wari uri mukuru muri icyo gihe dufite indwara imwe iyo twabonye ibintu bikomeye cyane mu mateka ya kimuntu njye nige navuga wenda ibindi bihugu simbize wenda hari abagiye bahura n'ibibazo bikomeye cyane bari muri za Kosovo na he hose no muri za Vietnam ifite kwamaze gusaza abanyarwanda dufite indwara imwe ngenda ndavugira muri generasiyo yanjye ndabazi tujya tuganira abo tungana ndabazi twari dufite imyaka 18 19 20 kugera kuri 23 wena nini gutyo muri cya gihe genocide bari ntambara n'ibyo byose dufite indwara imwe ngenda bitwa dushobora kuvurana n'abasaza nabo bashobora kuvurana noneho rero twamara byanze abasaza bakavura abakecuru bakavura abana n'abana bakavura abakecuru abana nabo bavutse nyuma Inkotanyi zifashe igihugu nibari bakiri batoye kuri icyo gihe indwara barwaye n'imwe iyo ndayiyizi nshobora kubabera na muganga aba bana abo tungana nabo hari igihe imitwe yabo ikomeye yamaze gukomera yamaze kuba urutare ariko nabyo birashoboka ariko abari munsi yanjye abana bavutse nyuma y'intambara ya jenoside abana bavutse nyuma yaho bari batoye indwara barwaye ndayiyizi nshobora kubavura rwose ku mugaragaro n'abavura pe mwabana mwe n'abavura ngewe ngiye nabavura pe mwitonde gusa murebe ngo nzabavura ngewe nzabaha umuti umwe ariko urasharira mwe mubizi ko umuti mugomba kunywa mwabana urasharira ni nk'uko ufata nka wa wundi ntuza ise warwanya ngo yamuhaye agahitwaga nde wa wundi nabyibagiwe cya gitekerezo cya rwabugire rwanyu ngo ndakikunda cyane ariko se ndamwibagiwe ndaza kumwibuka yahaye umuhungu ati ngiye kuguha umuti usharira n'umwuka ushobora uzatinda rwabugire kandi koko yarawunywera ushobora yamuteze impindu yamushyize mu nzu ashinga impindu mu mbuga amugerekaho urusyo amuha ibintu ibisogororo n'ibiki byose ibintu bisharira cyane mutubishye cyane arawunywa arangira amugerekaho urusyo ku gatuza arangira ashyiramo impindu mu rugo arangije inzara ayitwika ati mwana wanjye ibi ni ubishobora uzatsinda rwabugire
nutabishobora ndakwiyicira ndakwiyicira igitekerezo mugerebe cyumve ntaga n'iyo gihinge ngo ndabizi ubwo mvuze ngo yavuze ngo ndakwiyicira mugiye kuvanga ngo nigishije ngo nigishije abantu kwica abandi muramba bari nge nzavuge muramba kubaho ye ntabyo mvuze yavuze ati ndakwiyicira ni igitekerezo kirimo hari umugabo rwanyonga yari umugabo uretse ko yasize icyo abagabo benshi bazira nyuma yamuteze umukobwa we yasize ikizabamara ubwo rero yarahagurutse aritigisa rwa rusikiye mu kiza ku gatuza rukubita hariya ageze azamutse abona inzu irimo gushya ati data ndabigeza njye ko inzu ihiye ati sohokamo ageze muntuza mu mbuga asanga harimo impindu urumva yamuteze ahantu hose akubita aravunaguza arangize asohokamo amaze gusohokamo ageze hanze y'ibi byose isi aramwondora aramupfuka ibintu ibisebe iki byose amuha n'amata asohora bya bintu yariye byaba isogororo yanyweye n'iki byose aramukanda arangira ati mwana wanjye uri umugabo ujya ku rugamba urubyiruko rugomba kunywa umuti nk'uwo nguwo rwabugiri niba rushaka igihugu cyiza bambaye rwanyonga rugomba kunywa agasitwaga ni mugabo bwa mbere harya byashoboka ni mugabo bwa mbere niko yitwaga ndababwiza ukuri ko bana b'u Rwanda mugomba kunywa umuti usharira ibintu byo kwigira ngo ngo yango na ngo no ngo hoya ngo busengo ngo nabigenzane ngo busengo ngo butangiza nyicira baratese we uratetera hese mbwira hantu tetera mbwira hantu tetera iyo gihugu teteramo urabona ni igihugu cyo kwiteteshamo nabageze hanze nabo rero abana bavukiye hanze nabatese hari igihe njya mbareba mpereye ku banjye mana we baratese ariko ndavuga nti se ngiye ntabwo nishyiraho ikosa kuko kajya avuga nti niho nababyariye nta kundi nanjye none nababyaye mu mutwe wenda bitameze neza uvuye mu ntambara uri umwana w'umukobwa waraciye mu bintu bihambaye wangiza ukajya ukabyara umwana hari igihe ntirenganya noneho na bino bihugu byabo nabo biratetesha ngo ntawakubita umwana agashyi wamukubita akanyafu ku kibuno ntambwiye gukubita umwana we murambabarire nabwiye ntimurambabarire urumva nakubita uwanjye abanyu buri wese abarere uko ashaka ariko mubarere muzi ko tubarere igihugu nta kumutetesha ngo ukamutekera ukamugira gute no azi kwitekera umwana w'imyaka 18 19 yagombye kuba azi guteka yagombye kuba azi guteka niwe kuko mu myaka 2-3 niwe wayobora igihugu cyane cyane abahano abana n'abazungu barezwe neza niwe watangira kuyobora igihugu batangira babari mu mashyaka bangana gutyo niwe babategura kuzagira imyaka 35-40 bakaba abayobozi b'igihugu naho twega se ubu abana bacu turera tubarera ni uko zaba abayobozi se abana bari mu gihugu FPR yabogeje ubwonko niyo mpamvu mbabwira nti ngewe nabaha umuti kuko nzi ko ubwonko bwanyu burogeje burimo ibintu bibi gusa kandi nabikuramo rwose kabisa tugakora igihugu cyiza rega twebwe turimo no gusaza nta nubwo tuzageza iyo yose urumva nimwe muzajya usigaramo murambe babwira nimwe muzayobora igihugu ubwo FPR yari mushaka kuyikiza iyo nta kundi byagenda muyivane mu mutwe kabisa muyikuremo iyo nta kundi byagenda rwose mumbabariye muyisibe nta kundi byagenda byavuzwa se n'iki byavuzwa n'iki idamanye ntiyabwiye uko byagenda bakandi bamutambikana bakamwica wasanga abana mwishe waburwa n'iki se yababwiye uko byagenda ati muhaguruke mu buhoze gakondo yanyu muhaguruke mwange kuba imbata y'ubwoba abanyamakuru abakababwiza ukuri abantu bavugisha ukuri bose mu Rwanda babamaze ubwo namwe ubundi ngo kubita imbwa bashaka shebuja barakubita abantu ntabwo mbise imbwa ariko da ntabwo mbise imbwa barafata abantu bakuru bavugaga abanyamakuru abanyamakuru abandi abayobozi bagize gute bamaze niyo barangiza nimwe bazica
ndababwiza ukuri inkotanyi ntago zikina ngewe ndababwira ukuri inkotanyi ndazizi neza nazimenye umunsi babwira ati iwanyu bose barabishe bose wibagirwe ntuzibeshe ko hari nakana wenda kavuye muka kiruka kuva kuri uwo mugoroba ndawibuka nini cyane mu gikari babimbwira kuvuga nahise avuga nti nkotanye ndabamenye ndabazi ndabasobanukirwa mu masagonda ndabasobanukiwe guhera uyu munsi kuvuga inkotanye ndabazi ntimushobora guhinduka niyo mpamvu ambwira abantu ngo abantu biri kuvuga ngo rwose ngo abanyarwanda ngo inkotanye ngo zirica ngo rwose ngo bere abantu ngo tubite ibiki n'ibiki ntaho mbese wizeye ko bazahinduka no uko umuntu yicaye yizeye ko rwose hari ikintu inkotanye ishobora kuzahindukaho zikazi kunamura icumu bakaba abana beza bakareka ubugome wa anachukua anaweka wa katukarangiza ukarakabyino asigaye abajya mu kazi bajyemo banyarwanda banyarwanda kazire kandi mbasezereho mbabwira nti iyo nta kundi byagenda tugomba kuyireka abana basore mbafitiye umuti kandi nzababaha mu bumwe Inkotanyi mwe mwirwa munyandikira ngo muzamfunga muri WhatsApp naye hose reka ndabishyire kuri Facebook nyo mwanyandikiye inimero zaga zose ziba ziriho ndabivuga byose ibyo mwagomba kunkorera ni mu mfunge base aho ni muze mu mfunge asikya wa murafunga da muze gufunga muzagira ni muri mfunge cyangwa mu mfunge abandi muri mfungirane mu bintu ntasi Mungo muri iki muze munyice muri sinza apfa mfite ubwoba bwo gupfa ayo data we hawo nige wena na nabibuze mabirwa nikite ko ntabibuze komura anyica gupfa gupfa se se kintu icyo cyo masagonda biri gusa gusagonda imwe pa mutimu rahagara gusa ubundi ukagenda nikunganyisha gusa ngo ndapfa eh ushaka kuza kunyica ukagwa mu nzira utarangira anaweka wa niuka subscribe like share atara bikora ababikoze ndabashimiye cyane mbatiye nta karirimbo mujye mutakabyine umunsi umwe injuru tuzakabyina umunsi tuzakabyina tugaceza twishimye apana kuyibyinira tuvuga n'ibintu bikomeye cyane asigaye rero umugora mwiza wabufite amanywa meza igitondo cyiza umunsi mwiza imana ibamere umugisha abantu rero bataye umutwe bati umukaridinari se umukaridinari none se ntabwo wari ubizi ntabwo se wari uzi ko biriya babiteguye ariko reka mbabwire imana ifite umugambi umuntu utangiye kuvuga ngo mapping report ngo nta hutu genocide yabaye njyewe ku giti cyanjye nta nubwo nemera ko gusa yabaye muri Congo hutu genocide mu gihe hari kuba Tutsi genocide mu Rwanda. At the same time, hari kuba Hutu genocide. Mu turere inkotanyi zari ziri gukontrola. Mana we, reka dusenge, reka ukuri kwigaragaze, reka ukuri gufata intwaro zako, ukuri kwirwanirire. Mana ha intwaro za ukuri kugira ngo ukuri kwivugire kugira ngo ukuri kwirwanirire mana were kukuri kugende kumenyekane ku isi yose abazashaka gufunga ukuri bakure mu nzira ha urwakana ngo hutu genocide ntabwo yabayeho witonde Na huri ya mukaridinari, wahakanya ngo na hutu genocide, buretse na uzara ibibye. Na vera, na babandi batariho amaraso hutu genocide, iri kubakoraho abari kuza bayidenying. Uri ya kasye, uri ya mucikacumu, uri ya mamaze gufata. Ugenda urebe YouTube yaramaze gukora, yaramaze igihe gito n'amezi angahe yaramaze gukora.
yari kuvuga ngo nta hutu genocide ngo yabayeho ha waba uri muri diaspora waba uri mu gihugu imbere waba uri mu gihugu hanze nutangira kuvuga ngo nta hutu genocide yabaye uzaba utangiye intambara n'Imana navuga ngo amezi makeya reka tuzarebe ibyawe wowe uri kurwana n'ukuri